nimuzerekane izo mpeta zanyu, nta ruteranyirizo zifite. Mpeta ni ikimenyetso cy'ukunda ukaba umuhaye ubutware. Mpeta ni ikimenyetso cy'uwari warabuze ukaba umubonye. Ubu rero ndagira ngo dusabe ndagira ngo mbasabe bahaguruke imbere y'Imana ishobora byose iz'umutima wawe, imbere y'itorero ryayo n'imiryango yanyu. Ndakubaza wowe Niyongabo Olivier, ko wemeye kubana n'uyu Niyogushimwa Denise ngo akubere umugore wawe mushyingiranywe mu itorero, uzabana nawe mu rukundo ukurikije itegeko ry'Imana, haba mu mubabaro cyangwa mu munezero, urwaye cyangwa uri muzima, mubyaye cyangwa mutabyaye, mu bukire cyangwa mu bukene. Uzakomeza kumubera umwizerwa udateshutse ku nshingano zawe. Muzabana akaramata kugeza ubwo muzatandukanywa n'urupfu cyangwa Yesu Kristo agarutse kujyana itorero rye ryera. Urarambura ukuboko kwawe kw'iburyo utubwire ubyemera. Ndabyemera. Arabyemera. Imana iguhe umugisha. Ndagira ngo mbaze nanone Denise, nawe uramushyikiriza iyo ndangururamajwi imbere y'Imana ishobora byose iz'umutima wawe, imbere y'itorero ryayo n'imiryango yanyu. Ndakubaza wowe Niyogushimwa Denise, ko wemeye kubana n'uyu Niyongabo Olivier ngo akubere umugabo wawe mushyingiranywe mu itorero, uzabana nawe mu rukundo umugandukira ukurikije itegeko ry'Imana, haba mu mubabaro cyangwa mu munezero, urwaye cyangwa uri muzima, mubyaye cyangwa mutabyaye, mu bukire cyangwa mu bukene. Uzakomeza kumubera umwizerwa udateshutse ku nshingano zawe. Muzabana akaramata kugeza ubwo muzatandukanywa n'urupfu cyangwa Yesu Kristo agarutse kujyana itorero rye ryera. Nawe urarambura ukuboko kwawe kw'iburyo utubwire niba ubyemera. Ndabyemeye. Arabyemera. Imana ibahe umugisha. Aho imbere rero, aho imbere hari amasezerano mugiye gukorera imbere y'Imana, imbere y'imiryango yanyu n'itorero. Harabanza n'ubundi Olivier, urambuye ukuboko kwawe kw'iburyo. Karibu. Njyewe Niyongabo Olivier nsezeranye ndi imbere y'Imana n'itorero ryayo ngo mbere umugore dushyingiranywe mu itorero, nzabana nawe nkurikije itegeko ry'Imana, nzamukunda yaba ari muzima cyangwa arwaye, tubyaye cyangwa tutabyaye, mu bukire cyangwa mu bukene, mu byago cyangwa mu munezero. Nzakomeza kuba umwizerwa ntateshuka ku nshingano zanjye. Sinzigera nifuza abandi bagore. Tuzabana akaramata kugeza ubwo tuzatandukanywa n'urupfu cyangwa Yesu Kristo agarutse kujyana itorero rye. Imana izabimfashemo. Arakoze cyane. Imana iguhe umugisha. Fasha na Denise nawe arambure ukuboko kwe kw'iburyo. Njyewe Niyogushimwa Denise nsezeranye ndi imbere y'Imana n'itorero ryayo ko nemeye kujyana n'uyu Niyongabo Olivier ngo ambere umugabo, dushyingiranwe mu itorero. Nzabana nawe
nkurikije itegeko ry'Imana nzamugandukira, yaba ari muzima cyangwa arwaye, tubyaye cyangwa tutabyaye, mu bukire cyangwa mu bukene, mu byago cyangwa mu munezero. Nzakomeza kumubera umwizerwa nateshutse ku nshingano zanjye. Sinzigera nifuza abandi bagabo. Tuzabana akaramata kugeza ubwo tutatandukanywa n'urupfu, cyangwa Yesu Kristo agarutse gutwara itorero ryayo ryera. Amen. Amen. Rakoze cyane. Ndagira ngo rero muri kano kanya iyo ndanguramajwi wayifasha kuri ako kameza. Denise hindukira Olivier, hanyuma Olivier akwereke itorero ndetse n'imiryango. Karibu. Abarimbi dushyira igihimbano cy'umwuka, indirimbo. Ibi bintu ni Yesu wabikoze we, turanezerewe. Ibi bintu ni byiza, ibintu ni byiza. Mubaha amashyi cyane, mubaha amashyi. Bageze mwanya mwiza wo kwambikana impeta, abafite impeta zabo nibazizane. Barakoze cyane. Olivier arakoze kutwereka uburanga bw'umugeni we. Impeta rero ifite ubusobanuro. Impeta ni ikimenyetso cy'ukunda. Yego, nimuzerekane izo mpeta zanyu, nta ruteranyirizo zifite. Impeta ni ikimenyetso cy'ukunda, ukaba umuhaye ubutware. Impeta ni ikimenyetso cy'uwari warabuze ukaba umubonye. Ubu rero ndagira ngo dusabe Olivier n'ubundi yambika umugeni w'impeta. Olivier, aho mbere hari amagambo wakoresha, cyangwa se niba ari n'irindi wumva riri ku ndiba y'umutima. Njyewe Niyongabo Olivier mwambitse impeta y'urukundo, gusezeranya ko mweguriye ibyanjye byose. Bihamije mu izina rya Data wa twese n'Umwana n'Umwuka wera. Nzakomeza kugukunda cyane. Mwabahaye amashira. Reka twumve na Denise nawe. Njyewe Niyogushimwa Denise mwambitse impeta y'urukundo, ngusezeranya ko mweguriye ibyanjye byose. Mbihamije mu izina rya Data wa twese n'iry'Umwana n'iry'Umwuka wera. Ndagukunda kandi nzakomeza kugandukira. Nzagerageza ngubere mwiza kuruta uko ubitekereza. Ndagukunda. Mubashimire rwose. Barakoze cyane. Imana izabibashoboze ibyo byose muvuze. Hanyuma muri kano kanya tugiye n'ubundi kubasengera Imana. Tugiye kubasengera Imana. Ndagira ngo sabe hari umushumba atambuke. Murigira imbere mufatane mu biganza. Tubasengera Imana. Imana Data wa twese mu izina rya Yesu turagushimiye. Iyi tariki ya 14 ukwezi k'Ukuboza umwaka wa 2024 tumaze kumva amasezerano ya Olivier yagiranye na Denise, bakoreye imbere y'Imana n'imbere y'itoro n'imiryango yabo. Basezeranye kuzabana akaramata. Turabasengeye mu izina rya Kristo Yesu. Tubasabiye umugisha w'Imana.
turabasengeye kugira ngo mwami uzabahire mu rugo rwabo. Tubasabiye umugisha wo kuzabyara abahungu n'abakobwa, uzabahe gukikira mu izina rya Yesu. Turabasengeye bazabera umugisha imiryango, inshuti n'abavandimwe, kandi urugo rwabo ruzaba urugo rwa gikristo, bazakomeze kurangwa no kubaha Imana. Kandi turabasengeye kugira ngo Uwiteka uzababera umugisha kuzageza igihe mwami uzagarukira kujyana itorero. Turagushimiye ko wumvise gusenga kwacu, byose tubyambaje Imana Data mu izina rya Kristo umukiza wacu. Amen, amen. Muhaguruke. Ndagira ngo mugire hano hafi. Njyewe Pasiteri Furaha Jean Claude, kubw'ububasha mpabwa n'Imana n'itorero rya ADEPR, nemeje ko Niyongabo Olivier abaye umugabo wa Niyogushimwa Denise, kandi ko Niyogushimwa Denise abaye umugore wa Niyongabo Olivier. Nuko icyo Imana yateranyije umuntu ntakagitandukanye, kandi Uwiteka abaye umugabo wo guhamya gushyingiranwa kwanyu. Nuko icyo Imana yateranyije umuntu ntakagitandukanye, mbikoze mu izina ry'Imana Data wa twese n'Umwana n'Umwuka wera. Amen. Ndagira ngo bigize hano hafi n'igitabo basinyire amasezerano yabo. Musabe pare na marene batambuke. Diego. Nta karirimbo tugera ku musozo. Diego. Mbega umunezero, mbega umunezero, mbega umunezero. Yego, mwarimu niyo mukiza nawe regira hafi asinye. Ndagira ngo abageni bagihagaze
hano hari icyemezo itorero ryabateguriye ko mwitwaye neza, ndagira ngo mucyakire. Hanyuma tubasabira nanone umugisha mu ijambo ry'Imana. Iyo usomye mu kubara ibice 6 umurongo wa 24 na 26, hari ijambo rivuga ngo Uwiteka abaho umugisha abarinde, Uwiteka abamurikishirize mu maso he abagirire neza, Uwiteka abarebe neza abaha amahoro. Amen. Imana ibaho umugisha mu izina rya Yesu. Imana ibaho umugisha mu izina rya Yesu.